tumenye inyigisho za kiliziya urashaka gusobanukirwa n'amahame ya kiliziya waba se ugishidikanya ku kunyigisho kiriziya tugezeho tega amatwi ikiganiro tumenye inyigisho za kiliziya abavandimwe bakunze baradiyo mariyo rwanda ijwi rya gikirisitu riguherekeza aho uri hose nimugire amahoro y'imana kirisitu y'ejo akuzwe bifurije ikaze mu kiganiro tumenye ingisho za Kiliziya. mu kiganiro cy'uno munsi turakomeza kwibanda ku ngingo irebana no guhamya kwemera kwa gikirisitu igira iti ''yezu yazamutse ajya mu ijoro yicara iburyo bw'imana data ushobora byose'' reka dutangire ikiganiro twiyambaza aho mutagatifu tonatega amatwi ijambo ry'imana ryo mu gitabo cy'ibyakozwe n'intumwa umutwe wa mbere ohereza aho wawe maze ubwisanzure bw'isi ube bushya nko kuri penikosite ya mbere hindura imitima yacu y’amabuye ihindura y’umubiri tuhinduke abantu bashya maze tubone guhindura isi twuzuzi ingabire zawe tubane nawe ntacyo twashobora udahari twuzuzi ingabire zawe twuzuremo urukundo rwawe tugire ibyishimo biguturutseho bitari nk'iby'isi itanga ibyishimo isi idashobora kutwaka twuzuza ingabire zawe uduha amahoro yawe uduha gutuza kwawe uduhe kwihangana kwawe uduha umutima utuza ukoroshya ikikubangamiye muri twe ukidukize wowe bwose muri twe uwutwikisha umuriro wawe kuko umuriro wawe utwika usukura ugatuma dusa nawe twuzuza ingabire zawe uduhe kwemera tumenye ko uri muri twe uduhe kwigomwa no kwihatira gufasha abavandimwe bacu dutume uri muri twe tuvugiremo gusenga, duhe umutima wo kuririmba ubushobozi bwawe uduhe no gukunda abavandimwe bacu twuzi ngabire zawe gwinoroha mutagatifu, uduhindure ituro rizahoraho, kugira ngo tuzashobore guhabwa umurage wawe hamwe n'abatagatifu bose cyane cyane hamwe na bikira mariya mubyeyi muhire w'imana n'abatagatifu bose bakuduhakirwaho ubudahwema uwo mutegetsi yakwiriye ku isi yose areruya ni nawe ugenga byose akamenya n'ihavugirwa byose areruya bavandimwe bakunze baradiyo mariyo rwanda mu gitabo cy'ibyakozwe n'intumwa umutwe wa mbere umurongo wa mbere kugeza ku wa cumi n'umwe umwanditsi mutagatifu uruka atubwira ibyerekeye yezu azamurwa mu ijoro aragira ati nuko bakabateraniye hamwe maze baramubaza bati nyagasani ubu se niho ugiye kubyutsa ingoma ya isi iraheri arabasubiza ati si mwebwe mugenewe kumenya ibihe n'amagingo data yageneye ubutegetsi bwe bwite ahubwo mu gihe guhabwa imbaraga za zari umutagatifu uzabazamo bityo muzambere abahamye y'ejo muri ide yose no muri samariya ndetse no kugera ku mpera y'isi amaze kuvuga atyo azamurwa mu ijoro bamureba maze igicukiro amukingiriza ntibongera kumubona uko bagahanze amaso hejuru yezu amaze kugenda babona abantu babiri bambaye imyambaro yererana bahagaze iruhande rwabo barabaza batiyemwe baga ibigarireya n’iki bahagaritse aho mireba mu ijoro yezu uwo akajyanwa mu ijoro azaza nk'uko umuntu ajya mu ijoro bavandimwe muri iki gitabo cy'ibyakozwe n'intumwa mutwe wa mbere ni ukohera ku murongo wa gatandatu kugeza ku murongo wa cumi n'umwe rukamutagatifu atubwira inkuru y'uburyo yezu ye yasubiye mu ijoro ari kumwe n'abigishwa be bakamubona azamurwa ajya mu ijoro ni nyuma iyo n'izuka bya yezu kirisitu noneho asubiye mu ikuzo rya se abigishwa be barakibaza niba aribwo agiye kubyutsa ingoma ya isiraheli bumvaga nk'ingoma ya hano ku isi bakumva ko isiraheli bibazaga niba aribwo igiye gusubirana ubutegetsi igakomera ndetse ikaba yakwiganzura n'abanyaroma bari bayikoronije ariko yezu arabwira ko ibyo ati batagenewe kubimenya ahubwo igishishikaje ari uko bagiye guhabwa arumutagatifu bakamwamamaza mu mahanga yose bahereye i yerozaremo twibuke kandi ko ingoma ya Yezu y'ezukirisitu atari ingoma ya hano ku isi Yezu y'ezukirisitu yasubiye mu ijoro asubira mu ikuzo rya se natwe niho twifuza kuzajyaneho twaremewe natwe kuzabana n'imana baremewe kuzajya mu ijoro Bavandimwe andi imwe bakunze ibara radiyo mara rwanda twifashishije gatigisi mu ya Gatolika dukomeje ibiganiro bidufasha gucengera kwemera kwacu uno munsi turakomereza ku ngingo igira iti yezu yazamutse ajya mu ijoro yicara byo bwimana data ushobora byose muri iki kiganiro muri kumwe na Padiri dirise nane furem umuyobozi wa gahunda za radiyo mara rwanda thank you dumwe bakunze bari abya mariya rwanda dukomeje ikiganiro tumenyesha za kiliziya aho n'umunsi tugiye kwibanda ku ngingo yo mu ndanga kwemera igira iti yeza yazamutse ajya mu ijuru yicara uburyo bw'imana data ushobora byose Bavandimwe andi imwe bakunze bari abya mariya rwanda mw'ivanzirika yanditswe na mutagatifu mariko tuhasoma ano magambo ni Yezu amaze kubabwira atyo ajyanwe mu ijuru maze yicara iburyo bw'imana ivangiriro ko yanditswe na mariko mutwe wa cumi na gatandatu umurongo wa cumi n'icyenda umubiri wa kirisitu wahawe ikuzo kuva akimara kuzuka kuko bigaragazwa n'imibereho mishya kandi ndengakamere izaranga umubiri we iteka ryose koko rero yezu kirisitu nyuma y'izuka rye amavanjiri atubwira kenshi abonekera abigishwa be bitabaye ngombwa ko bafungura inzugi z'imiryango bakaba bateraniye hamwe bakabona ari hagati yabo jyana babonekera ahantu hatandukanye bigaragara ko imibereho ye none itandukanye na mbere yo kuzuka kwe nko mu ivanziri nanone ko yanditswe na mutagatifuruka mutwe wa makumyabiri na kane mirongo mirongo itatu n'umwe mwanditse umutagati baragira ati nuko amaso yabo arahumuka noneho baramumenya hanyuma agira atya arazimira ntibongere kumubona yezu yabonekeye abigishwa benshi nyinshi kandi nkuko mutagatifu furuka bitubwira na akongera akagenda nokongera akazimira bitabaye ngombwa ko bafungura imiryango kugira ngo agende imibereho rero ya yezu nyuma yo kuzuka kwe ni imibereho mishya kandi ndengakamere iranga umubiri we iteka ryose nanone mu ivanziriro ukanditswe na mutagatifu yohani umutwe wa makumyabiri umurongo wa cumi n'icyenda ndetse n'umurongo wa makumyabiri na gatandatu umwanditsi mutagatifu atubwira Yesu abonekera abigishwa biba agira ati kuri uwo munsi wa mbere ku cyumweru nimugoroba inzugi z'aho abigishwa bari bateraniye zari zikinze bitewe no gutinya abayahudi nuko yeza agira ati araza hagarara hagati yabo arabwira ati ni mugire amahoro uhajezi iminsi munani abigishwa nabwo bari bikingiranye mu nzu noneho thomas ari kumwe nabo Yezu agira atya abahagaze hagati yabo inzugi zikinze arabwira ati ni mugire amahoro koko rero twabivugaga tuzi ahantu henshi amavangira atubwira yeza be inzugi zikinze kandi akongera akagenda akongera akazimira mu minsi mirongo ine yeza yamaranye mu bwisanzure arya kandi anywa hamwe be ariko kandi anabigisha ibyerekeye ngo mayimana ikuzo izo ryarihishwe na kamere muntu ye ushobora kwifashisha nk'igitabo cy'ibyakozwe n'umwa umutwe wa cumi murongo mirongo ine n'umwe mutagatifu. rukagira ati ''yezu yabonekeye atari kuri rubanda rwose ahubwo ku bahamya batoranyijwe n'imana hakiri kare twebwe abariye kandi tukanywera kumwe nawe aho amariye kuzuka mu bapfuye'' ukwiyerekana kwa yezu kirisitu kwa nyuma kwasojwe no kwinjira bidasubirwaho kwa kamere muntu ntuye mu ikozo ry'imana rigaragazwa n'igicu ndetse n'ijuru aho yicaye iteka ryose iburyo bw'imana data dushobora kwifashisha nk'ivangiri ukanditswe na mutagatifuruka mutwe wa cyenda mirongo mirongo itatu na kane kugeza ku murongo mirongo itatu na gatanu aho tubwira ko igicu ndetse n'ijoro gishushanya iryo kuzo ry'imana mwanditse umutaga tuba tubwira yihindura ukundi agira ati akivuga ibyo igihe kiraza kirabatwikira kibarenzeho bashyu ubwoba ni ukujwi ruturuka muri cya gihu rivuga riti uyu ni umwana wanjye nihitiyemo mujye mwumvira yeze yongeye kwigaragaza ku buryo budasanzwe kandi rukumbi abonekera paul uvuga ko ameze nk'uwavutse imburagihe nako kwigaragaza kwa nyuma kwatumye paul abintumwa intumwa y'amahanga paul ntumwa avuga ko nawe yabonekewe akahabwa ubutumwa dushobora kwifashisha nk'ibaruwa ya mbere yandikiye abanyakoreye cyenda murongo wa mbere aho agira ati mbese nge si mfite ubwigenge mbese si ndi ntumwa mbese nge sinabonye yeze umwami wacu mbese si mwe musaruro wanjye muri nyagasani nanone mu ibaruwa yandikiye abanyagaratimu twa mbere mu murongo cumi na gatandatu paul ntoude mwaragira ati ngo amwishurire umwana we kugira ngo mwamaze mu mahanga ako kanya nahise mpaguruka ntawe niriwe ngisha inama Yezu rero iyo intumwa ze abona intumwa ze n'abandi batandukanye bari baramwemeye noneho kandi iyo yongeye kwigaragariza yongeye kwiyishurira paul intumwa amugira intumwa y'amahanga nyuma yo gusubira mu ikuzo rya se paul ntoya yatowe na yesu christ ariko yatowe nyuma yezu yarasubiye mu ikuzo rya se imiterere itagaragara y'ikuzo ry'uwazutse muri icyo gihe igaragarira mu ijambo rye ry'amayobera yabwiye mariam adarena agira ati sida yazamuka njya kwa data ahubwo genda usanga abavana imwe banjye maze wabwire ko ngiye kwa data ari we so ku mwana yanjye ariyo mwana yanyu tugerage ko twibutsa ko dusangiye umubyeyi agira ati ngiye kwa data ari we so ku mana yanjye ari yo mana yanyu yezukristo niyo mwana w'ikinigi w'imana natwe turabavandimwe turavandimwe muri Yezu yezukristo natwe abana b'imana muri mwana ibi byerekana ko hari itandukaniro hagati yo kwigaragaza mu ikuzo kwa kirisitu wazutse no kwigaragaza mu ikuzo kwa kirisitu usingirizwa iburyo bwa data igikorwa gikomeye kandi gihebuje cyabaye amateka ariko kandi kikaba gitambutse amateka cyo kuri asensiyo asensiyo ya nyagasani kigaragaza inzira yo kuva mu mibereho imwe ujya mu yindi yezu kirisitu wazutse yabonekeye abigishwa be akabiyereka kamubona ndetse akabereka n'ibimenyetso by'uko ari we nka tomasi wasabye ko yabona aho ari bamujombye imisumari akabona n'ubu bavurwe yezu kirisitu aramwiyereka ariko yezu kirisitu wazutse uyereka abigishwa be hari itandukaniro ry'uburyo bamubonaga n'ubu ngubu noneho yicaye iburyo bw'imana data iyo ntambwe ya nyuma ihora yunze ubumwe bukomeye n'intambwe ya mbere ari byo kumanuka mu ijoro byuzurijwe mu kwigira umuntu kwa jambo yezu kirisitu nihohoraho horana n'imana yunze umwe na data ariko yigize umuntu intambwe rero yo gusubira mu ijoro gusubira mu rya se ntitandukanye n'intambwe yo kumanuka ko yaramanutse akaza akigira umuntu akabana natwe bityo rero wakomotse kuri data ariwe kirisitu ni wenyine ushobora gusanga data nayo mpamvu mwanditse mutagatifu yohani mu ivanziri yanditse mutwe wa gatatu mirongo cumi na gatatu agira ati ntawe igeze azamuka mu ijoro uretse umwana w'umuntu amanutse aturutse mu ijoro nanone mu ibaruwa paul nkwandikiye abanyefeezi mutwe wa kane mirongo munani kugeza ku murongo wa cumi badusobanurira iryo banga muri ayo magambo icyo gituma mu byanditswe hari ahavuga ngo yarazamutse atumbagira ashoreye imbohe maze aha abantu ingabire kuba yarazamutse bivuga iki atari uko yabanje kumanuka akagera ku isi yacu wari waramanutse nawe wazamutse mu bushorishori bw'ijuru kugira ngo aganze muri byose bityo rero ayo mabanga y'ubuzima bwa yuzu kirisitu ukwigira umuntu kwe ndetse no gusubira mu ijoro hakaba hari ubumwe hari isano muri ayo mabanga ya yuzu kirisitu ayo mabanga y'ubuzima bwa yuzu kirisitu kamera iri muntu nuko ubw'ingabire zayo zisanzwe ntishobora kwinjira mu nzu ya data ntishobora kwinjira mu bugingo n'umwihirwe rihebuje ry'imana kirisitu wenyine niwo washoboye gukingurira umuntu kugira ngo twebwe ingingo z'umubiri we tugire icyizere cyo kumukurikira kumusanga aho yatubimburiye we mutwari wacu na soko y'ubugingo bwacu yezu kirisitu imana rwose n'umuntu rwose yezu kirisitu wasubiye mu ijoro ibyo natwe biduha icyizere kandi noneho ntikaba n'icyemezo cy'uko kirisitu wowe mutwari wacu we mutwe wa kiliziya twebwe tukaba ingingo z'umubiri we natwe tuzaronka ikuzo aho yatubimburiye kuko turi ingingo ze kuko kamere muntu noneho yayinjije mu ikuzo ry'imana yaduhaye kugira uruhare kuri kamereimana icyo dusabwa ni uko kumwakira tukamwemera tukamukurikira tukamukurikiza mu buzima bwacu kandi duhahura duharanira natwe ubwo bugingo bw'iteka mukingiriza ni bongera kumubona haza abamarayika babiri bambaye imyambaro yererana barababaza bati yenge bagaboaoo mu galileya yene bagaboa

ngezi ububavange mwakagiranwa mwishyu asaza azaza kuko mubonye ajya mwishyu miryango mwese m'umukomere yombi musingi zimana mu rwamo rw'ibyishimo ni mu nsingize rurema rurema mu rwamo rw'ibyishimo mu rwamo rw'ibyishimo mu rw'ubukangurika n'urw'ahanyagarokwe bavandimwe bakunze ba radiyo mariyo rwanda dukomeje ikiganiro tumenye za kiliziya aho uno munsi turimo kwibanda ku ngingo igira iti ''yezu yazamutse ajya mu ijoro yicaye uburyo bw'imana data ushobora byose'' bavandimwe bakunze ba radiyo mariyo rwanda mu ivanziriko yanditswe na mutagatifu yohani ''yezu aragira ati nanjye nimara kwererezwa hejuru y'isi nzareshya bose mbiyegereze kwererezwa ku musaraba gusobanura kandi kukamenyesha ukuzamurwa igihe kisubira mu ijoro rya nyagasani mbese ni intangiriro yaryo Uko kuba yarahererejwe yaramanswe ku musaraba bishushanya uko gusubira mu ijoro kwe ariko iyo tuvuga uko kuzamuka, ni ukubura imvugo ubundi yavuga yasobanura iburyo nyabwo ntabwo tugomba kubifata gutyo ko bivugitse kuko mu ijoro nubwo mu mico myinshi ndetse no mu muco wacu dufatanya nkaho nyine ari hejuru mu kirere ariko ubundi si ahantu ahubwo ni ukuntu yezukrisi tumuhereza gitamba umwe rukumbi wisezerano rishya kandi rihoraho ntiyinjiye mu ngoro yubatswe n'abantu ahubwo yatashye mu ijoro ubwaryo kugira ngo baduhagarire ubu ngubu imbere y'imana wibara abahebureye abahebuye mutwe makumyabiri na kane Mu nijoro akomeza kurangiza umurimo we w'ubusasirudoti abamunyuraho bagana imana abereyeho kubingingira iteka ryose niko umwana utsi wibara wayandikiwe abahebuye atubwira mu mutwe wa karindwi umurongo wa makumyabiri na gatanu ko yezu kirisita ari umuhereza gitambo uhora utwingingira uhora udutakambira imbere y'imana data nkuko hari umuhereza gitamba umukuru w'ibyiza bizaza niwe shingiro n'umuyobozi mukuru wa liturugia isingiza imana data mu ijoro koko rero imitangantifu cyangwa liturugia ibiyobowe na kirisitu ubwe ariko ugaragara akaba ari uwo nguwo wabihereye ubutumwa uhagaragara akaba ari umusasirudoti kirisitu yicaye iburyo bwa data ubu ni iteka ryose mutagati yohani damascene abisobanura muri aya magambo agira ati iyo tuvuga iburyo bwa data twumva ikuzo n'icyubahiro bigenewe imana aho umwana w'imana uriho mbere y'ibihe byose kandi akaba asangiye kamere n'imana data yicaye ku ubu kuvaho amariye kwigira umuntu kandi umubiri we ugahabwa ikuzo kwicara iburyo bwa se ni ukwima ingoma y'umukiza bikaba iyuzuzwa ry’iby’umuhanuzi daniel yeretswe byerekeye umwana umuntu akabivuga muri ano magambo agira ati nuko yigurirwa ingoma icyubahiro n'ubwami imiryango yose amahanga yose n'indimi zose biramuyoboka ubwami bwe ni ubwami buhoraho iteka ntibuzashira n'ingoma ye ni ingoma itazagira icyitsimbura ingoma ya kirisitu ingoma y'amahoro ni ingoma ihoraho iteka ni ngoma itari iya hano ku isi kuva icyo gihe intumwa zabaye abahamya b'ingoma izahoraho iteka Bavandimwe andi imwe bakunze baradiyo nkuru rwanda turagaragara ku musozi w'ikiganiro cy'uno munsi cyibanze ku ngingo y'indangakwemerera igira iti yeze yazamutse ajya mu ijoro yicara ibyo bw'imana data ushobora byose muri makeya twazirikanye ko ugusubira mu ijoro kwa kresto kugaragaza kwinjira burundu k'umubiri wa yezo mu nzu y'imana yo mu ijoro aho azava agaruka ariko hagati aho akaba ahishwe amaso y'abantu yezu ashobora kwihishurira abo ashatse ariko ubu ngubu ntago tumubonesha amaso yacu y'umubiri nk'uko mu gihe akiri ku isi yigize umuntu bamubonaga mu gitabo cy'ibyakozwe n'intumwa umutwe wa mbere umurongo cumi n'umwe twibutsa uko gusubira mu ijoro kwa yezu kirisitu mutagatifuruka akabivuga muri ano magambo agira ati barababaza batiyemwe baga bigarireya nicyo kibahagaritse aho mureba mu ijoro yezu ubavanywemo akajyanwa mu ijoro azaza nk'uko mubonye ajya mu ijoro Yesu yaraje araza” mureko kandi yezu azaza agarutse mu ikuzo rye aje gucira urubanza bazima n'abapfuye mwibaroparentumwandikiyemunyakorosemutwe wa gatatu umurongo wa gatatu nabwo batwinjiza muri iryo banga mutagatifu pawur agira ati koko mwapfanyenakresitu none ubugingo bwanyu bwihishe hamwe nawe mu manana yezu keresitu umutware wa kiliziya yatubimburiye kwinjira mu ikuzo ry'ingoma ya data kugira ngo twebwe ingingo z'umubiri we tubeho twiringiye ko umunsi umwe tuzabana nawe iteka koko rero kuba turi ingingo z'umubiri we kandi akaba yarinjije mu ikuzo rya data uwo mubiri we yakaba yarasubiye mu ijoro akinjira mu ikuzo ry'ingoma ya data natwe bituma twiringira ko umunsi umwe natwe tuzima ingoma hamwe nawe tukabana na yezu kirisitu umucunguzi wacu ubuziraherezo yezu kirisitu we winjiye rimwe rizima mu ijoro ubwaryo natuvuganire ubudahwema nk'umuhuza utwihera iteka imbaraga za roho mutagatifu bavandimwe bakunzi ba radiyo mariyo rwanda tugeze ku musozi w'ikiganiro cy'uno munsi cyibanze ku ngingo igira iti yezu kirisitu yazamutse ajya mu ijoro yicara ibyo bw'imana data ushobora byose ubwo rero doreka tugane ku musozi w'ikiganiro ndabashimiye rero mwese yabatwa abanye muri iki kiganiro nkabashimira ko mukomeza gutega amatwi radiyo mariya rwanda mukayisabira kandi mukaniyatera inkunga ku buryo bunyuranye mwese nkakomeza kubifuriza umugisha w'imana mwari kumwe na Padiri dirise nani furem wa gahunda za radiyo mariya rwanda imana ubaha umugisha mu izina ry'imana data nta mwana roho mutagatifu ntaho ubutaha tumenye inyigisho za kiliziya urashaka gusobanukirwa n'amahame ya kiliziya waba se ugishidikanya ku kunyigisho kiriziya itugezaho amatwi ikiganiro tumenye inyigisho za kiliziya